Mbona amafaranga. Yesu we! Babanza bonyine ibindi byose bamubwira, banza nashyira inyota. Ariko se wambaye Wowe kandi ariko wambabare muve ko mwaza. Izindi ziri ariko kubona icyaka ubu Mani, yabeza nta kintu kimwe mari turayibuze, natwe isi turayibuze ubwo turayibuze. Ariko wambabare ko umutima mwanyuze mukayabona basi sawa. Akamuzanira nanjye ikigega cyanjye ngiki, ubu ngiye kubisanga. Uruganda rwa Gusa ariko tinze umusore araza aryarira yebawe we ntazane n'inywere, ubundi aba yanyuze atakaje imbaraga, ariko aratinze umusore aza inywere tumushyizemo. Yewe yewe! Naje. Niko. Naje. Banguka ewe we. Akarengetse. Ewe we, zana nywe ariko icyaka kiba cyatwishe. Jesus is Lord. Kiba cyatwishe ibi bintu wakoze ni ibiki? Ese si mwe mujya kuzana izindi? Narababwiye, yewe unyweye iya mbere urayibona, unyweye iya mbere urayibona, unyweye iya kabiri n'iyi ya gatatu. Aha ntabwo ari ku Mbese ibi ruganda. bintu ucizemo ni ibiki? Ntabwo ari ku ruganda rwa mbere. Niba niriwe ndanyumva n'ayanjye n'ayawe se. Ariko se none ntabwo ari ngombwa kujya kunzanira amagi? Akira amagi. Mbese ibi bintu wazanira ndabyaye, ibi bintu usashyizemo ni mbese ibintu Uri ufashe icupa rya mbere uraturikije uhereye hariya, ufashe irya kabiri uraturikije umbereye kure. Uzi ko waba byaguhaga ari ukugucomeka ikintu uwo muvumo wawe ukajya wohereza mbere. Ariko se icyaka cyari Barabambwiye ko ikimodoka gishaje bimwe byikorera umucanga. You what? Barabambwiye cyakoze nakira kanze mutegere ujye Tanganyika niho hari. Jyana mu nzu, hano hari icyorezo, hano hari umwuzukuru wa muntu. Jyana mu nzu, jyana mu nzu ziriya kopi ikesi y'utu tuzu turayikubita tukayimara. None se iriya bayijyanye? Bayijyanye, akira ngwino, noneho nurangiza ndagira barabiza. Ese ibi bintu washyizemo njyewe, ibi bintu wowe wabigwa wabigwa. Uruganda rwa marite. Nese ibi bintu wowe wabigwa wabigwa. Iyi ni original. Wagiye kuyizana utinda kuyishyiramo. Indi iri he? Indi iri he? Yabaya n'ameza iri mu meza. Nose ko nta Mazi simazi. Ntabwo waza se ngo uraza kuwusa mwanga wakuwokoteje bwa. Ariko nawe njyewe. Hey! Ayé mi tèmi ti bá mi. Genda koko. Na kwanza basi.